Ahangaha nubundi ngiye kwakira abandi batumirwa batandukanye. Gahera ibumoso bwanjye mfite umusore navuga ko kumwintroduza biraza kongora. Ni Claude Kabengera yakoze byinshi muri ino game kugira ngo turaza kubiganiraho mu gatoya. Ndakwakira Claude. Wakoze rene. Umeze neza cyane. Iburyo bwanjye ni Mike Karangwa, we nawe n'ibindi bindi kwetwize baraza kuba kujya bingora kubera ko ni ibikorwa byinshi byo kuganiraho bigora cyane na showbiz ndetse n'umunyamerika witwa Ali Soudi utuye i Kigali. Niyo mpamvu niyo wambaye rinete wenyine. Nawe mu Bufaransa? Uri mu Bufaransa. Aya matara buriya nayo. Aya matara buriya. Kubera abari maka y'ivere ni Efisiri yanjye kugufotora telefone abanza akambara pe abagifite ahagana inyuma bayirebe ndabakiriye rero. Iyi ni triyo navuga ko ikomeye cyane yaba hano mu itangazamakuru risanzwe ndetse n'imyidagaduro mu buryo nanone bwihariye ariko se wenda mpereye kuri Kabengera murajya muri iki kibazo muracyakoranwa mwese kuko nikirabareba mwese mumeze mute muri gusoza umwaka mute ya urakoze rene. Umwaka ni ibisanzwe, umwihariko nuko uyu nguyu wo utandukanye n'indi ku bijyanye wenda n'itangazamakuru rye. Ntabwo nkiba mu itangazamakuru cyane ariko musoje neza, ndashima Imana gukura mu buryo bwose. Yego. Ni byiza cyane. Gukura mu buryo bwose ushatse kuvuga iki? Ibyo ni bya bibazo. Gukura mu buryo bwose ngiye mvuga uburyo bubiri, mu buryo bwanjye ku giti cyanjye nk'umuntu ndetse n'akazi nkora. Ubuvuzi bw'imyaka n'akazi. Imyaka? Imyaka nayo birumvikana. Uko umwaka ushira hajyaho uwundi. Mu kwezi kwa cumi yujuje imyaka. Ni imyaka, uko umwaka ushize yiyongeraho uwundi. Birumvikana ko n'imyaka nyine narakuze. Yego. Mike. Yes. Bimeze bite? Umwaka twawukoze neza. Wa 2017 twinjira mu 2018 nawe urarangiye. Navuga ko kubwira niyo wabaye umwaka mwiza. Wabaye umwaka mwiza nk'icyo Claude yaravuze, wabaye umwaka mwiza mu gukura mu buryo buri spirituellement. Ariko bayoze no kukivuga ariko iyo uvuze ku giti cyane ni byiza, ni igikorwa cyiza. Navuga ko ari imwe muri achievement zawe. Ibi ni byadushimishije nk'inshuti zawe. Ariko ibindi rero no gukura mu buryo bwa performance zigenda ziboneka, uko umuntu agenda akura agenda yagura amarembo mu mishinga akora, agenda afata ibyemezo bindi bisimbura iby'ubwana cyangwa se imyaka ya kera. Ntabwo wabaye umwaka w'umugisha kuri njyewe, wabaye umwaka mwiza. 2019 nayo nanone ndizera ko uzaba umwaka mwiza cyane. Mwiza arimo n'ubutinda kwa narakumvisha mwiza cyane. Hari ikintu Mike abagura, hari ikintu ariko ari kintu bisobanura uriya mupira ubwawo, costume ubwayo mwiza cyane kurushaho. Uri mu nyamakuru mwiza yo mwaka uzaba mwiza. Bitugaragaza udukoresho device tuba dugora nyinshi na microphone rero nanjye kugira ngo abaye kuri radiyo bafite ikibazo gikomeye ntabwo bari kubibona. Soudi, ku bwawe rero nawe ikibazo ni kimwe, gisobanura. Ikibazo ni kimwe, igisubizo ni kimwe. Byagenze bite itandukaniro ritandukanye n'ushize? Ubigeranye n'umwaka ushize, nibyo bavuze buri mwaka burya umuntu sinzi ndamwita umuzima cyangwa ndamwita ubigize, agomba kugenda utera imbere mu buzima, uva ku rwego rumwe ujya ku rundi.
yaba spiritual ma thank you Mike wakoze igikorwa gikomeye yaba kwibaza ku giti cyane kandi wakoze na rene nuko ari muri data rose thank you nawe raga yego so ibyo bintu byose rero mu buzima ni ibyo biba bigomba kuranga umuntu kuvuga numbe niba ndashyiramo niba byita amashyengo gushimisha iki ariko nibyo bifasha kugaragaza ko umuntu arimo aratera imbere nubwo iyo nje nkaga niba ari mu myaka inishize irene narasize ari kuvugira kuri mikoro ya audio arimo aratwerekana amashusho ari kuri televiziyo nicyo bita ku mugabo nicyo bita ku muntu uzamuka utera imbere so natwe rero ndashimira Imana yabagiye hano n'umuryango wanjye uko umwaka ushize wari umeze uyu nguyu dushoje hari cyahindutse cyateye imbereho ndasaba n'Imana buriya ejo turanaseka cyane dusaba Imana ku buryo n'uyuje n'isigaye yose hari akantu wakomeje ngo mu buryo buri spirituel Mike Kone ngo kwiyabatizwa akibatizwa muri iyo minsi nabonaga hafi buri munsi audio ya WhatsApp iri kubwiriza ubyutse bwarashize byageze ahubwo ni ukutabireba uracyabwiriza check my soundcloud ahubwo birashaka no gukora nkabishyira no kuri YouTube channel yanjye ya Mike Karangwa TV no bira ntabwo mbikora nka ntabwo iyo mbikora ntabwo mbikora n'umuntu ushaka kuba pastor cyangwa ushaka kuba odeos my wish bwiriza ubutumwa bw'ubwiriza ahubwo mbikora kubera ko nshaka ko abantu nabo bumva uburyohe buri mu kurega ariko mbwira nta muntu yaratangiye no gupiyo nta muntu n'umwe udatangiye kumwibuka eshya urumva irene se mbikora ku kintu cyose batumva nta muntu n'umwe udakunda inguru nziza nta muntu n'umwe ku isi udakunda ko umubwira ko umukunda yego nta muntu n'umwe ku isi udakunda ko umubwira ibiruhura imitima rero nicyo mba nkora kugira ngo rero kuri isi harimo abantu bababaye abantu rero ugomba kubabwira inkuru zibaruhura imitima inkuru iruhura umutima si n'iyi mukundira ko yesu agukunda nta kindi nawe ubuse urakubwiye ko burabare yatwaye la découverte ntabwo iriya nkuru ishobora kukuruhura umutima ntabwo yakuruhura umutima kuko buravan ushobora kuba utamufana hari abatamufana hari abamufana hari abadakunda sitiri aririmba hari n'abandi bayikunda hari abadakunda ubutumwa aririmba hari n'abadafana isoko ariko buriya biri mu gisubizo kimwe hari ikintu ibyishimo by'akanya gato ibyo biguha ibyishimo by'akanya gato kuko isi bugiduha ibyishimo by'akanya gato niyo mpamvu ntabwo mbikora mu mufana ngo yamaze gufata Mike ni umuvandimwe mwese mu nzira nziza nta kuntu ntamusigukira ukira aho ngaho Claude ni igiki Mike wumvisha abwiriza kumva koko nicyo gifite amavuta Mike ubundi mwise n'umuvandimwe mpamvu mwise umuvandimwe twakonangiye kinini cyane muzi mu kazi muzi mu buzima busanzwe guhinduka kwe ava hamwe ajya ahandi ni inkuru ubwayo yagukura mu kagushyira ahandi numva podcast imwe ya mbere nari ndi mu ishuri nambaye ndabyibuka hari sudi twari tumaze kuvugana ngira ngo turi gupanga uburyo nzajya kumusura nanjye nari nkiri mu masomo hakurya numva Mike ari kubwiriza ariko nabanje kubibona kuri social media na hehe birumvikana ukurikirana amakuru mubaza ugira gute ndamubaza ati nibyo hari ikintu yigeze kubwiriza bwa mbere ni inkuru ushobora kumva nk'isanzwe kubwira ko Yesu ari mwiza agira neza nawe yakugirira neza iyo umuntu akubwiye gutyo mu bintu bisanzwe byawe n'abarokora bavuga n'iki ariko iyo wumvise ko Yesu agira neza ntabwo ndi kumufasha kwigisha hari ukuntu umutima wawe hari ukuntu umutima wawe uruhutse yego ntabwo twabijyamo Irene ntabwo twabijyamo cyane ariko twajya twamenya ko umuntu ntabwo ari inyama tubona n'amaraso umuntu ikintu gikomeye cyane ni bya bintu abanyarwanda twita umutima cyangwa se soul yes ni soul n'amaraso ni soul cyangwa se ni kimurimo yes ni soul ikintu gikomeye cyane ni byo twita umutima mu kinyarwanda cyangwa se roho rero ikiruhura kamere cyangwa si yo roho ntabwo ari ikintu gifatika n'izindi mbaraga Mike yashyizemo ingufu icyo kintu nicyo cyamfashije cyane yego trio ya indi mwumvisha muri Sandinel Show uyu munsi ndi gukora ngo ni bakuru banjye nge nari umufana wabo niyo mpamvu mufite nkabo numva banishimye cyane ikindi bamwe mu bazanye ibitari bihari by'umuziki uyu munsi muri kumva abanyarwanda bakoreye amafaranga menshi bagiye muri la découverte gira ngo tujye tugenda kuganiraho showbiz cyangwa se uyu muziki kuri ubu bari ubukorwa n'abantu
mu Rwanda ngira ngo mbere twari dufite akanyaga nabo bidakaze cyane nabandi bagenzi babo muza gufata ni kugira initiative yo kuvuga ngo reka dupushinge n'urubyiruko rukora umuziki mu buryo busanzwe so kigitekerezo ubundi byagenze gute kugira ngo ibyo bintu bibe byavuye hehe icyo ni actually ni ikintu gituruka muri nibaza muri kamera y'umuntu n'ukuntu akunda ibintu cyase n'ukuntu aba yaravutse kanakora ku giti cyane nabo Mike afite experience ye Claude afite experience ye buri wese aba afite ukuntu biba byaramutangiyemo ku giti cyane rero ni no kuva ndi umwana kuze nkunda umuziki nakundaga umuziki cyane ubwo nakoze umuziki ntegeze ko nakunze kuririmba cyangwa gucuranga nagicuranga na kimwe nshobora Habe n'indebe ntiwacu nyakugenera Dr. Jacques yagiye uribuka ko Dr. Jacques yajyaga nyakugenera Dr. Jacques yajyaga gutoza utuntu duke duke baratumye nabafata byaraje eh na byaraze kwenda ngeza ndavuga buri wese afite impano ye so rono uko kugura nkunda umuziki n'ibiki nibwo no kuna asiri umuziki gusa ariko nakundaga na radio kumva radio televiziyo gusoma ibinyamakuru byandika ndumwa so uko ntangira gukura kugenda nigira hejuru bitabo ntangira kugenda mpura n'ibinyamakuru mpuzamahanga n'ibitabo mpuzamahanga nasomaga ibitabo byinshi cyane ntabwo nimvuga gusoma ibitabo udategeza ko nasomaga Maron biraba Daniel Stills n'abandi nawe nsunze kwari igitabo cya Maron nakimwe yigeze nsoma cyangwa imyangiza ushobora nagira ibitajyaga nta kimwe nigeze ndangiza gusoma ibitabo byandika kuri geography, histoire, economie uri wo yari ngiye showbiz entertainment nibyo ndu umwana nakundaga kwisomera nibyo byamururaga niyo mpamvu uzumva umuntu wasomye za Karao za Kwaku za Salut magazine za Afrique magazine ibyo bilute Tintin Outchongo crazy Tintin Outchongo ndoko atazwa kuri Tintin Outchongo bazumuga Tintin Tintin Outchongo Outchongo ego wote bitaye kumenya gusoma so ibyo bino uyu bikunda uyu mwana bya bigenda bikwereka kumenya inyuma y'isi uko ibintu bimeze uko rona bunaga ibimanzi y'u Rwanda bimeze nahitaga nibaza kukitwe mu Rwanda bitameze gutyo nimba ubona sino muri no nabyifuzaga no mu muziki gusa cyane muri showbiz nabyifuzaga no muri domaine y'umuntu akigari yubatse na muri politique ibyo za demokarasi n'ibindi byose ariko hakagira icyo umutima wahise utwara cyane kurenza ibyo kujya muri biriya yaza ari showbiz nkumva nyine ashako no mu Rwanda dufite abasta nta bitaramo narataga Mike niba tujya tubiganira ibitaramo byo mu Rwanda kwatwa bagenya mirambo byinshi byo kuri regional nta mafaranga nagiye kugaho kwiza tujya bona arabitangiraga hanyuma twasimbukaga polisi akagufata niyo mpamvu usenya mpiga uciye mu gitutu hari ibyo bita ngo hari ibyo bita dohore abantu b'inya mirambo barazizi habura ibintu bita icumi nk'amace za Rayon Sports bakahita badohora bakaturega na konseri byabo bakabura babuza abakiriya barabuza mega wo kuri hanze abantu bahumye kera batoye amasengesho yacu n'igihe ari no kuna ariko nawo wo kuri hanze bose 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 ndi ukabana ati dread baza muri za 1996 na dread muri 1996 rimba rimwe kandi cyangwa 5 yazanye na mama wa Bob Marley Sedra Marley azana n'abana ba Bob Marley n'umuryango wa Bob Marley nibwo bakoze igitaramo cy'ambere mu majosi n'ikiri mega kunzati ariko abantu bashobora kubyuka ni bake cyane ngenda byuka rero umwana makosi yari yizewe koga icyo giye ku giporoso niho nigaga ku giporoso byuza abantu bose ndabye byibuka so urumva ibyo bintu ku byibuka byo muri 1994 nabaga mfite imyaka ingahe niga muri primaire nibyo byamuriyemo no kujya bituma rero umaze gukura nka yengeze no opportunity zo kuba najya kuri radio ndavuga kuki nta fasha bya bindi nakundaga bikaba byajya ku rwego nifuzaga so ntabwo navuga rero ngo ninge babikoze cyangwa ni Claude niki ni passion ni hard working ni umugisha w'Imana abantu baragukunda none wababwira ibintu bakabyemera bakabyakira bakabikora mu buryo bwiza so ibyo byagiye bituma ibintu bikundwa Claude ni ibintu byari bikiza ku banyamakuru bari banyiza itangaza makuru bamwe babisuzugura niko zivuga Nambira bigarukaho n'abahanzi bwabo bari kugiye kubitubwira yego nkawe kimwe na Mike mwari mwizitangaza makuru mugomba no kurikora mu
kugira ngo bene kariyeri yanyu kumara mwamara rikundaga mwakoze risanzwe yego kuki mwumvishe ko kongeraho showbiz ari ngombwa urakoze rene ndabanza agiye guhicyubahiro bagenzi banje bambanjirije bakuru harimo ba Mike nibyo Sudi hari ba Rijado wihanganye honorable minister hari Geoffrey Sangano hari ba Germain wahiriwe ba Banader ni benshi cyane ba so byuje n'aso yakureme so di niyo mpamvu banje ko banje gutanga icyubahiro kugirango nabo uyu munsi bamenye aho bahereye kugira ngo abazaza nabo bazamenye aho itafari barishyirira aho bakomereza mu kanya actually ka mucyo mwijamo nawe na Richard Kwizera cyo kintu cyamenye na mubwiye munsi nibwo nibutse una mugeni nimwe mwatumye natwe dukora biri yes Richard Kwizera nawe nimba ari gutwumva cyatureba nawe turamusuhuje cyane yes itangazamakuru abaryize cyangwa se nabari kuryiga uyu munsi ntabwo ari inkuru zikomeye gusa ni ibintu bigari nk'uko mubizi ni ibintu bine niba atari bitanu kugira gute kwigisha ku informa muri ibyo bine yes ubivuze nicyo nangiye kugira to entertain kwinsitayininga rero ntabwo ari ukujya kuba nka wa musore unamutse byusetsa abantu yitwa nde hari abapanatomi uyu mushyashya yes Clapton uriya mwana ntabwo bivuze ko kuri itangazamakuru risetsa ari ugukora nka biriya ni ibintu byinshi ni show business ni sports n'ibindi byinshi bishamikiye aho ngaho birimo comedy n'ibindi bintu ibyo nibyo kugira ngo ubikore neza mu bunyamwuga bisaba ko uba ufite passion cya kindi studio yavugaga na Mike kandi ukaba ufite ubumenyi bwo gukora bwo gushyira passion yawe mu bikorwa kugira ngo abo bigezaho banogerwe kandi ugira aho uva naho ugera ntabwo ari ukubikora kugira ngo abantu banezerwe gusa ni no kubikora kugira ngo wubake ikintu kizakura yego yes nuko nguko so ababikoze babanje bakuru bacu abona nahereyeho mvuga natwe twaje dukomeza dufatanya nabo tukavamo n'abandi bakaza harimo ikintu cyo gukunda icyo ukora cyangwa se kugishyaka ryo kuvuga ngariko kubera iki ibitaramo byabaga cyane cyane icyo gihe hazaga likiba muri bwa kodi yari igezweho bikomeye igakubita ikuzura abanyeshuri bakumva nta handi bajya atari likiba waje kandi rafiki yari kuri iriya abantu bagira ishyaka ryo gutangira gukunda no gukundisha ibibera hano abanyarwanda nuko byagiye biza noneho haza igitekerezo na bagenzi bagenda bazabivuga babyagure kurushaho uvuga ngo ni gute dushobora gukoresha umwuga wacu mu kuzamura iby'iwacu mu buhanzi ubuhanzi ntabwo ari ukuririmba gusa ni ukuririmba ni sinema ni bya bindi byose navugaga byagutse uyu munsi rero biradushimisha nanjye biranshimisha kubona Irene wicaye aha na bagenzi bawe mugatumira abantu ivangura abantu umaze imyaka ingahe ngira ngo numva ariryo wa mbere Mike Sipe twabwa mwakire bwa mbere akiza hakurya hariya urumva kumubona uyu munsi atwaye prix de couverture mu Faransa Europe usireba Afrika usireba warabigizemo uruhare abandi barabigizemo uruhare mwarakoresheje izo skills cyangwa se ubwo bumenyi ni ikintu cyo kwishimira ni ukuvuga ngo akazi ntago kapfuye ubusa niyo mpamvu nsoza njyewe ngira inama abanyamakuru n'abahanzi habeho guhana agaciro no gushyigikirana kugira ngo umuntu icyo akora cyuzuzanye n'ikindi niyo niko kwakuzamo ntabwo gukundana bivuze yuko ngushyigikiye nshyigikira nanjye ngushyigikire dukore kinyamwuga noneho tumenye ibyo twubakaho biva naho bigenda niyo mpamvu ushobora kubimezira uri umuntu uba kuri social media ashobora kumezira uburyo post yashyizeho yageze ku bantu runaka uburyo video ya Mike yashyize kuri YouTube kuri channel ye yagize views runaka cyangwa se Irene cyangwa se Isango ibyo rero nabyo mu mwuga wacu niko bikwiye kugenda nibyo twakoze nibyo muri gukora n'abandi bazaza bazakora kugira ngo uwo mwuga nushyirwamo ingufu n'abahanzi n'abakora ibintu muri entertainment bizabyara umusaruro ufatika niyo mpamvu njyewe na bagenzi banjye twumvaga gushyiramo ubwo kwiga ubwo bumenyi gukunda ibyo dukora no kubikundisha abandi twumvaga byagira akamaro Mike na n'ubu mu majwi y'abanyamakuru iyo baganira bazakubwira ko muba presence amakuru neza kuri radio
izina rya bigarukamo n'indi bya kabengera kuki showbiz yego ja exactly na nubu magingo yanga baratabaga bati babashyiraga mu showbiz showbiz yego bakutubiza mu nayo ariko ariko se bayiye ariko n'usudi yavuze na prodagara yose mu kanya ibi bintu bijyanye n'itangazamakuru rya entertainment ntushobora kubikora ari ibintu ushaka kuhingamo ntushobora kubikora utabikunda ntushobora kubikora atari passion yawe icyo cyo ndakurahiye itangazamakuru risanzwe nge nabaye chief edit imyaka myinshi na nabaye news editor imyaka myinshi na Claude yabaye chief editor arabizi itangazamakuru risanzwe umunyamakuru yashoboraga kuza pande zose matara n'itangazamakuru yaza nka mu traininga ukwezi kumwe abiri atatu ane akaba umuhanga mu gukora amakuru neza kujya gutara inkuru mu kumenya ibyujuje inkuru mu kumenya inkuru iryoheye abanyarwanda ariko yewe yamenya no gupresenta amakuru ariko ndakubwiza ukuri nta munyamakuru uwo ari we wese mbonye umuntu umuhanga ashobora kuza ngo mutoze itangazamakuru rya entertainment rya showbiz ngo mworohere kubikora atabikunda bisaba gukunda muzika bisaba gukunda iyo sinema bisaba gukunda ayo makuru yose acaracara y'urwego rwa show business ugahora uri updated hari kintu bavuze ngiye muri kaminuza mutare ndibuka njya kubona kwitse bwa mbere kugera mu ndimi zose mu kiganiro ni nka habaye ikintu kimeze nka talent detection hari hakenewe umuntu uzaje mu kiganiro ariko umuntu witwa Jamel ari ukuntu nararaga hari ahantu twageraga twareberaga televiziyo umuririmbyi wo muri bane nari n'umuririmbyi igihe twari dufite ahantu turebera televiziyo noneho ngewe kubera ko umupira nawukundaga ariko bitari cyane mu masaha yayandi ya masaha kumi n'ebyiri kugera hafi saa mbiri saa tatu abantu bose bakaba bareba umupira aba Judoka Stari ba Claude Nyengoma ba Kigosi n'abandi noneho nanjye bamara kugenda imipira irangiye nanjye turi yandika bigezeho yo kureba MTV, ETV Zatrace akaba ari umwe yagiye dukoreramo rimwe na rimwe na Richard Kwizera hari undi muntu uri abaje kuza umwe witwa Prudence Nyungu yabaga yari mu telefone ariko tukaba turi kumwe tukatangira kuganira ku makuru y'imiziki Jamel aza kuravuga atari kuri uyu muntu umuntu urara ahantu areba ahitamo ahita aza ni ukuvuga ngo iyo passion yatuma umuntu arara ugasanga umvise umuntu wasotamye sodi yavuze ngo yasotaga njye navuga Kacyiru n'amaguru urumva ajya i Nyamirambo kureba konseri nari n'umubyinnyi none ngenda bavuga kurya nk'iminyinyi urumva nari n'umubyinnyi icyo gihe ariko mu batayi ujyawe na Rafiki neza ugasanga tuva nkava Kacyiru rimwe na rimwe tukajya kuri stade mahoro n'amaguru tugiye muri competition hari hakiba ariya makonkuru de danse ariko icyo gihe ni passion nubwo ngo iyo bintu byari passion amakuru kuvuga amakuru no kuyobora ishami ry'amakuru ndavuga ni impano imana yarahaye umuntu atigeze agura ikintu icyo ari cyo cyose atigeze agira mu ruhare n'uyu munsi kuba ari studio wasa afite urubyaro abana nkaba nanjye ndi mu kazi kanjye runaka nkora kuri ndi mu kazi ariko tukaba tugikurikirana ibi bintu ni uko tubikunda ni passion hari ikibazo ngeze kubaza kuri studenti niki cyabateye gukunda muzika nyarwanda kubwira ikintu kimwe cyane njyewe nabona ukuntu Proribo aza mu Rwanda yendekereza ko bwa mbere mbijya muri nda bitewe n'ikintu kimeze nk'ishyari Proribo akaza mu Rwanda ukabona amaradiyo yose yo mu Rwanda ukumva ni Kongo rega duhere mu myaka ya kera kandi ntazagira ukubeshya nubwo tuvuga ibyo mu myaka ya kera none areba impara 70% cyangwa 80% byari bazigize bari abakongo abakongo bakaga umuziki ufite influence ya Kongo umunyarwanda wakoraga umuziki twavuga w'ikinyarwanda ni umwe muri iki gihugu wagerageje ndibyo akuhera kuri zira gitari twumva naze nawe ni world music ubwo bakayiruka we yenda kayireka niwe wagerageza gukora ibintu by'ikinyarwanda cyane ariko hari rwose bano bose nabona folk music ubwo bari bafite avance ya hari twigeze tugira muzika yacu ngi prospere igere ku bwego bwiza niyo muri ya myaka twari ndi abamwe twaratumwe ariko kukiro riraza kucyaba kongomana baza cyabaga kuzinyaka abakongomani batubye imyaka miliyoni abaganiye noneho iyo generasiyo icyashya twe dutangiye no kwinjira mu buhanzi tubona kuririmba uburyo biryoshye n'udusizero dutangiye bakoreka ntatukwega ikigo cyari gikomeye gisutiyenda ari kubwira na Claude uzi ko hari igihe uhamagaraga n'umuhanzi ukumva ushaka kumupromotinga gusa
akaba mu gusinda kandi kikujaje hazamo nibindi bibazo tugoya nibazo n'abarabayobozi bacu nabo bwao batumva impamvu bakiri indirimbo yo mu Rwanda ati ariko cyo biri mu bya no mu kina harabye sizi urakira message muri studio ngo ukora iyo ndirimbo uri kandi urumva uri ari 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 boss wa kwende bestari bikiri musindisha bayikina ku ngufu I'm going to go to the house. We must move hands. Ndibuka rimwe nigeze hari undi munsi umwana nigeze kumufita impano umwana muraperi mwiza pe byarambabaje mu buzima rero uwo mwana nandikira uwo muhanzi kazi ndamubwira sasa hari umwana ararapa nkurikije biriya numba rero wamufasha akaba ya nawe wenda byamufasha gutera imbere ku mwana rero twaramufashije cyane amuje n'abandi n'abandi bagira ibiri nk'ibyo izi message yanditse yarambaje ngo yitwa nde ndabona haga trust inze nge umubwiye ndabona ari gukwiye kumbaza n'ibindi avuye ali ugari ali arabizi kuko nange yarabinkore cyangwa yabikore n'abandi batari nge ahubwo yamaje ngo yitwa ndabimubwira izina rya ngo iryo zina kumbona ritazwi nagazwe uti ritazwi oya naramubwiye ubanza namubwiye cyangwa nahise mbona ari umubwiye mwese bitandikira aramufatana mu gihe namugeze iryiri uyu munsi Justin Bieber agenda agapfuka sugupfuka ama compteur ndavuga agenda kisha akavuga ati ni grand frère yarafashije ariyo namwigira ntabwo ari uko kituhora dutekereza yuko nzakomeza gufasha Meddy iteka ryose generation ziraza zikagenda akazi zindi
nuko ubuzima bubaho aba kwiyuburura nkuko amatungo bigenda natwe abantu turapfa akavuka abandi nuko bigenda no muri industry niyo mpamvu bayita creative industry creativity horaho ishatse kuvuga icyo ushatse kuvuga ko wisuzugura izina icyo gishobora no kumufasha ariko numva warihera ukambwira atari iryo zina wanarihindura kugira ngo ibe ari kanu Mike yakuna kuvuga ngo ibe sexy biza sounding neza mu matwi y'abantu hanyuma ryajwi umufasha atera imbere nk'abandi umwana ashobora kuba afite impano nkuru yatwarebaga ejo muri the future ya wayitsindiye uriya mafite ijwi ryiza wenda ushobora gukunda izina rye cyangwa urikunde ariko icyo umureba mafite nicyo gifite agaciro kuruta uko yitwa ni nacyo nashaka n'urugero rw'izina rye uko rimeze tukira aho ngaho rero birumvikana uko mwatangiye bitoroshye ariko ikibazo mbaza Sudi zimwe mu mvune uri kwibuka n'ubu tutegiye mvuze imvune utekereza mu gutangira ibyo bintu izi apale ku bwe mu nyaka kugira ati ndirimbo yihorere ya imvune d'abord urumva ni uzenye ikintu kidahari kandi rero ni ikintu cy'abantu basuzugurwa nubwo urashaka kuvaloriza abantu basuzugurwa nawe urumva iyo niyo mvune ni imyumvire imyumvire yari iri hasi cyane nakubwira abahanzi kirya gihe cyangwa se abantu nta showbiz d'abord yabaga mu Rwanda nubwo nimba nubumva ngo byumvore ngo muramuzi ariko byumvore ntabwo yari umustare ntabwo ari umuntu washobora gucana mu mujyi agiye n'umenya ngo byumvore ngo yaciye cyane uravuga ngo ibintu byumvore washobora ngo ibintu byumvore wa nyine bikarangira gutyo sabasi reba ukuntu byumvore ari legend ariko nta kontra nimwe yigeze agira n'imwe ushobora gusa ntandi nzatunze nta n'imodoka ushobora gusa mu mara tuza amakuru yawe tuza abo mu miryango yawe n'ibikikuru bagiye bagira ibyo rero nibyo twebwe twagiye opasiyo tugomba ko ushaka gukora showbiz actually inzitse ya radio kare nigeze kujya ndabwiye tujye twibwira no gusobanura cyane abantu ijambo showbiz abantu batari mu showbiz showbiz muri hano mu showbiz showbiz bivuga show business yego nubwo ni ubucuruzi bushingiye ku myidagaduro nicyo rero twe twashaka gukora ni ukuvuga nubona Rafiki ntubone Rafiki nk'umuhanzi umubone nka product nubona Tom Close ntubone nka Tom Close umuntu ukundwa n'abantu ma miliyoni wimubona nka Muyungo Thomas ubereye aho ni product niyo image ye acuruza ni ryo jwi ryacuruza n'uyo presence ye acuruza so ibyo ni byo rero twashakaga ibyo rero ni byo bifasha gutera imbere kwa byumvore ibyo bifasha gutera imbere umuntu so izo challenges zo kujya guhindure umuntu yumve ko Tom Close ari umustari kandi yumve ko umustari bitari kuba street ahubwo ari ugucuruza nibyo byari bigoye uko kugora rero kwa twagira challenge ikomeye kwagira ingaruka no mu kazi kacu nawe ubuzi ni wabyumva hari ibintu n'ubu biracyabaho iyo ukunze ikintu cyane abantu bavuga ngo uramuntu afite iyindi motivation muri urumva n'uyu munsi ngiye ku giti cyane nagiye muri izo challenges umuntu akishyira ngo ari sudingo arya ruswa nta umuntu nta kuzi nta gukora mu buzima ngo ngo rero muri bo bicuruza ati ni giti igiye ngo ukiba zo muri bo muri cyuzuze uze no kumusobanura iyo giti uburyo uburyo wayicitse urumva umuntu nyine akishyiramo iyo icyo kintu akagishyiramo gusa nta kuzi ntarakubona ntaragira gute ngo ari sudi ngo ubwo sanga no muri karitsi ubwana bwa kubera bituruka ku mashyari abanyamakuru ku yandi maradiyo ni nacyo kintu nca no kuvugana uyu munsi burya no muntu no muri kuri radiyo nakoragaho abantu bakugira amashyari n'uko ibuze impamvu umuntu akugira ishyari n'uko se umuntu akugira ishyari nawe watumye babona n'akazi uramuze ngo ugira gutya umuntu abonye afite impano mwamuha akazi ukamufasha ukanamutreninga agakomera ariko akaba uwa mbere kujya guteranya mu bayobozi no guteranya n'ibiki kubera ko iki kubera aho niwe urimo urazamuka we akibaza ko hari izindi power zirimo kukuzamura kandi uwo mu gice imana irimo iraguha ni uko gukunda ibyo bintu urimo urakora n'ibiki so iyo rero niyo challenge ikomeye iyo ngiyo ngo ya giti utazi aho yavaga utazi noneho byagera mu bayobozi nabo sinzi nimba nabita ko batari abayobozi beza ntibashyiremo gutera logike no gutekereza no guna investigation ubundi umuyobozi mwiza iyo bamubwiye amagambo ubundi nta muyobozi wumva amagambo arakurikirana ubu ugomba kumenya uye wakwiye kubuza abakozi bawe nta n'ukwiriye gukurikirana nubwo niba nkoresha mike nawe ngo ikonzi mike 100% nzi na importance ya mike ku bakorera ikinyamakuru cyanjye ibyo byose ni ibintu wakakwiye kubuza ukamenya n'uko mike abayeho ukamenya uko mike akora buri mukozi si no muri entertainment ahantu hose ugomba kubuza abakozi bawe icyo kintu rero na wenda bigenda bihinduka imyumvire n'imikorere ibyo ni ikintu ugomba kubuza so ibyo rero izo challenges dajye duhura nazo ubu nibwo nsigaye mbivuga kera nkibakora kuri salusi nabwiraga abantu ko navuye ngo kubera ko na nagize byahuriranye actually ndimo ndandika igitabo
nanone iyo batagira ntabwo byari gutuma mbona yuko naza gukorera amafaranga nari kuzagwa wenda kwigura kuri salusi imyaka itanu ngo rero Imana igira inzira nyinshi ariko Imana iziguha kuko uri innocent yego ni ukuvuga nubwo muri innocent toujours imigisha iraza ugumye uri loyo kuri wowe uri na loyo ku byo urimo urakora so nibyo rero mbabwira abantu baguma kubyigira izo challenges twagiye duhura yuko wakirukanwa ku kazi no kwisanga wataraza utagira ngo nabyo byabaye butagatifu oya kuko naho twaje nabo bataramenya showbiz icyaricyo nibwo yari gitangiye kugira isoko yayo kuzamura ni nabwo iki kiganiro cyatangiye ni nabwo iki kiganiro cyagisaga gitangira bitari ntabwo ugasa ibyo bya showbiz ni ibiki ngo yego so ariko n'izo challenges nabo twazirenze kuko wenda w'imyumvire yari itangiye kuzamuka nakubona iyo passion ushyiramo cyane wagataye kureka mureke ndebe bigatangira n'umusaruro eh nyine yego kwihangana ubwo reka mureke ndebe n'ishyo rwanda gushyira n'amafaranga nacyo kintu nkimira abayobozi bayisabuza bagira patience ngo ngo icyo gihe binaza nabonye umuhondo wawe mpita nibuka MTN buriya ari MTN ya mbere yajemo MTN iza kuzamo haza nimwe mu mabanki twakoranaga idukunda cyane byo gutaba kubera iki bya bindi twabwaga n'ubundi ngira ngo niba ntibeshye turi mu bantu ba mbere MTN yakora yahaye kwamamaza buri muntu ku giti cye n'izina rye ukajya ubona airtime yawe sinzi ko ari umunyamakuru w'igihugu wajya kuyibona ahantu bagiye kwamamaza ukajyana nabo 40,000 yagabanze 40,000 buri kwezi ni amafaranga menshi 40,000 buri kwezi bajya ahantu runaka ukaba ufite exclusivity ahantu uri bwicare icyo uri burye buri kantu ufite kit iri speciale we ku giti cya Suda afitiye Mike afitiye fiti yanjye Sandrine afitiye na Peter za nyuma nawe nuko byaje kugenda nyuma ariko byaje kurangira namuvuga ngo
uze kudusezera ariko kuko nziko dushaka kuba ikintu twagakwiye gukomeza guha agaciro Sudi tunubakiye kuri aya mateka twavuze twese twisubiremo ubwacu turebe ibyo dukora n'ibintu ki aho tuva dushaka kugera ni hehe kubera ko hari ikintu Sudi igeze kuvugaho na Mike navuga nti byanze bikunze nanjye ndaza kukigarukaho hari umuziki muri iyi minsi unashyizwemo ingufu cyane n'umupira ariko ugasanga izindi sector abantu barazibagiwe sinema kuzamuka byaranze burundu ba wirindayiro hari twahure nyarutarame ejo narambwira atari ko we struggle turakora ibishoboka ariko byaranze hari ikintu gihari Sudi yavuze iby'ibitaramo n'amafaranga umuhanzi kwibona nka product na n'ubu ntabwo birakunda niyo mpamvu igitaramo kizaza bakuzengurutse igihugu imyaka ijana ukagira gute oya turaza ntago mbivuga urakura warakuze genda ndabyemera pe ntago naca intege abantu ntanubwo ari ukubaca intege kuko bidahari Claude ati warakuze Mike ati urakura nk'isabune icyo ngicyo oya Oya warakuze ariko hari ibindi bigiye gukoma uri kumva ntabwo umuhanzi uyu munsi nimba yumva yuko kugira ngo ajye mu gitaramo runaka ari uko bamugiriye feva y'umuha yose arapfa kwemera kubera iki gihe niyo mpamvu mpa agaciro gakomeye n'abandi akaba ariko Tom Close he's a good example of an artist muri iki gihe n'urugero rwiza rw'umuhanzi wagakwiye kwigaragaza mu gaciro ke nubwo utamushyigikira ngo umutumire ugire gute ariko n'umuhanzi uzwi kandi ubiharanira none se ni gute uzaba producting ngo winjize natwe dutere imbere igihugu kitwemere ko dushobora kwinjiza umusoro mwinshi wowe ubwawe utemera kuri product uri bwemereye kuri bufe kujya mu gitaramo baguhaye ubonye kugira ngo uzishyure inzu erega ni ya struggle Sudi yavuga icyo nabyongeraho nyine ntabwo abartiste bacu akenshi bihangane tuvuga turavuga muri generali hari amazina wenda ushobora kuexcludinga mukayakuramo ariko ntabwo bari ni abanebwe bari lezi nubwo kuba ubunebwe si ukuvuga ngo kutariho indirimbo nziza buriki njye tuko twagiye kuri show business yego kugeza uyu munsi bakubajije umwe mu bahanzi b'umunyarwanda ufite business iri strong ushingiye ku muziki akura ku izina rye n'umuziki ari nabyo twita show business wamubura si byo cyangwa usanga ni babiri cyangwa umwe insigaye ntabwo urugero ejo kubageraho biragoranye nabyo nibwo twavuga urugero rw'ejo umwana yakubise Mbappe indirimbo imwe Mbappe ariko dusimbwa Marino's Bar Ribuyu isanze Ribuyu ije isanga Marino's Bar that's a message iri strong kumenya kubyaza na kenshi twagiye tunabibabwira kuva na kera muri Uganda ukora indirimbo imwe Badilisha ejo ku Badilisha concert everywhere launch Badilisha where he team ariko hano hari abantu bafite nka hit utabara na 20 ariko mubajije akora amafaranga kwicara ukarindira ko muza gutumira bakaba igitaramo ni ukubera hit iyo zirangiye nkongerereho akantu ntabwo abahanzi baranamenya gukora amakuru dusize ukuntu mbivuga mu kinyarwanda ntabwo bazi how to make news Irene nzahora nshaka ko antumira mu kiganiro cye ko nasohoye indirimbo cyangwa se ko mfite iki n'iki n'iki ntabwo bazi gu creating a stories gushyiraho amakuru atumire naho uzaza kunshaka kuruta uko njye nabo ibaze ibintu twavuze yes ibaze ireba ibintu twavuze hashize imyaka n'imyaniko kugera mu 2018 n'ubu ndacyafata telefone ngahamagara Irene Irene wambabariye nkaza yes nabyo birashoboka birakunda ni na byiza ko uwo mubano ushyiraho ugahoraho ariko apana wa undi wo kubeginga wo gusaba cyane kugira ngo utemenye agaciro ufite umenye uko uca muri za nzira rega umuziki ni ubuzima nk'ubundi ibyo bikaza bishingira kuri management nanone so ni ukuvuga ikindi remere iyo wamaze kuzamuka mu izina hari ibintu udashobora kumanaja mfite example ndi umuhanzi rero uvuga izina umwe mu bahanzi bakomeye ku isi w'umunyarwanda ariko kugira ngo uzabone mesaje ayibona hashize nk'igihe urumva wenda bizabyara umusaruro already ari proje
ntago ari gishinzwe kubivuga sinaga sibyo ariko imagine iyo haza kuza izindi message nyinshi z'abafana iyo message ikajya hasi ikagumiza ikagenda ibyo bishazwe ntago ari umuhanzi bagakwiye kujya gusoma ama message ama email gusubiza abantu ibintu gushaka amasoko nuvuga abahanzi wenda bo hasi biragoye ariko abahanzi bitwa ko batangiye nimba ushobora kwinjiza 500,000 ku kwezi ufashe 50,000 ugashaka umwana uhakazi akwera ntuwimugira manager social media manager manager agent wawe urumva udaborokereye akazi mu gihugu ariko ugiye kumufasha hahandi udashobora gusubiza message wikije ku kintu kivuga ngo uyu muziki urakura nk'isabuni muri wowe wumva gutekereza iki Ni topic ya nsaba ko tuganira cyane n'ese ko nshaka ikoroni gerageza ivunagure gerageza ivunagure kabisa impamvu mvuga ngo abahanzi muri karite indirimbo nziza production ibi nziza video zirahari nziza ariko abantu birakora nk'isabwe ni urugero reka ngurugero rwose uyu munsi ntabwo King James ntabwo Riderman ntabwo Bruce Melody ntabwo Mani Martin ntabwo Knowless Charlie na Nina barakwiye kuba bari ku isoko y'indoka kubera Knowless abanyarwanda mu gukurikira ni iki mushaka tuba mukuru z'abahataye abanyarwanda King James y'abanyarwanda atabahaye nihe ndirimbo nziza zakora atakoze atakoze ni ukuvuga ngo twabakwiye kuba tubona King gusa ni umuhanga afite indirimbo ebyiri nyine niyo mpamvu mubwira ariko nyine twagakwiye kuba tubona King James Tom Cruise Knowless Charlie na Nina Riderman abo bose batwaye na Guma Guma by'umwihariko bari ku rwego turi kubonaho Alikiba bari ku rwego turi kubonaho Chameleone bari ku rwego turi kubonaho Diamond Medina Ben batangiye ubu kubera nari impamvu imwe iyo baguma hano imbere mu gihugu nabo baba barabaye bahanzi muri loka ariko kubera ko bamaze imyaka ingahe sasise nta ntabwo bakagira hanze bakabasha kubona uko ibintu bikorwa n'umugisha bakabasha kubona n'umugisha no n'ikindi kintu cyitwa abanyarwanda dukunda n'abantu bacu basohotse urumva barahanga imbere ya showbiz muri Amerika ubu ni ko showbiz ikorwa bari expose baba challenged na environment barimo babashe gufungura ubu nibwo dufite ariko iyo baguma hano ndavugisha ukuri ni na experience iyo baguma muri iki gihugu nabo bari abahanzi bari lokali ariko rero kubera iki abo bahanzi mvuze bakiri ubona babuze the next move. One, I'm going to go to the next move. I'm going to go to the next move. Ntabwo muzi baza bahari abantu ntabwo bazi the meaning yo kugira 1 million views ni ikintu gikomeye ntekereza ko aho hantu ku rwego narwo kubera ko rushimisha abanyarwanda rutanga n'akazi kenshi ku banyarwanda rukwiye gushyirwamo imbaraga rukwiye guhabwa ubushobozi uyu munsi yego hari ariko ihari ariko reka mubwize ukuri ugiye muri rake ukababaza niyihe politike dufite nibaza ko rariki ese ni iyihe politike dufite especially uri pop culture na urban culture ni ibintu biri byinshi Brother, ikibazo gihari iyo uvuze umuco mu Rwanda ntabwo bumva ijambo ura culture ubundi culture muri France ni isobanura urenza na kace mu cyongereza muri culture muri France uvuze umuco ngo ministeri y'umuco na sport leta umva ko abari I'm going to go to the police.
urwego rw'abahanzi muri Tanzania yasohoye indirimbo baramuhagarika abirengaho ajya kuyiperforminga amategeko yabasobanutse neza bivuze ko Diamond bari bamukatiye kuzongera gukora igitaramo imbere mu gihugu no hanze kurenga ku mateka ajya gukora igitaramo hanze bisobanuye kwanga kuba umunyatanzania bisobanuye kumuha ibihano bizarimo no gufatira imitungo yarapfukamye asaba imbabazi bivuze ko abahanzi b'abanyarwanda bakwiye gushyiraho inzego zabo ubwabo zibafasha kwiteza imbere leta ikazajya ibashyigikira icya gatatu kandi itangazo rya leta kubashyigikira nanone ikintu nca abantu bagiye bamenya ntabwo leta iha abantu amafaranga leta ishyiraho policies leta ishyiraho infrastructure ariko hari ikintu turi kwirengagiza gusa nshyigikira ibitekerezo muri kuri icyo turi kubishyiraho yego kibyica itangazamakuru aho icyo nshaka kuvuga ni iki natwe ntabwo twishyashya kandi ngewe kubera ko natwe twese twafashe uruhande si byo se ni ukuvuga ngo bamwe muri twe reka mvuge bamwe muri twe ni ukuvuga ngo niba ari sudani niba ari sudafana jay paul mike akaba afana amaji ubwo ni ubw'ikintu jay paul runaka azashyiramo cyose ntabwo nzakivuga ikindi cya kabiri amakuru tugeza ku bantu baraduciye uzasanga abantu baravuga wasinze mu kabari kandi baravuga yenda warwanye n'umugore izo nkuru nazo cyangwa se wagenze n'amaguru bakamufotora ku ruhande rumwe ku sudi izo nkuru iyo ziyo ariyo ziduhaye pasenteji nini biraza none bikareya inkuru ziri negatifu si no kubijya hari n'uburyo ubivugamo nubwo ujuga avuga ngo cyari sudi ngo cyatwaye ibikombe bya mbere ku isi urumva wabigize negatifu ubona twaye ibikombe bibaye negatifu waba uri hariya cyangwa umuntu wo muri mtn wakaje kwamamaza mu gitaramo cyawe ntabwo umukuru wari bwumve za ntambara baje kuvuga inkuru iri negatifu ukanayivuga mu buryo bwo kwica umuntu aho ngaho niho nakubwiraga na mindset z'abahanzi nzigarukeho uyu munsi reka nkubwire urugero rworoshye umuhanzi nawe n'umugirira neza ariko ubanza avuga ifitemo inyungu muyoboke azanye awadi kubanza kuyibonamo awadi ifite agaciro ku bahanzi na music muri rusange uyibonye n'ikintu cyamuyoboke sibyo oya ariko se oya umbaze oya ariko ndashaka umuntu nakuba kakubwiyeho ni ukuvuga nyine se reka kaba karima kamuyoboke kuko udashaka kubaho kagira akarima rwose urashaka umuyoboke amara umwaka wose abira icyuya kugira ngo aguhe agaciro habeho awadi narangiza tumushimire teke urwana mwiza ntabwo agomba gukuramo inyungu ariko arimo aravaloriza arimo aradufasha ibintu bigatera imbere rero no kuri sarakisi turayitegura twese tuyibamo sarakisi awadi kugira ngo challenge ya mbere yahuye nabo si no kubura amafaranga kuko twarayikoze ya mbere izakisesifuri butare twese twisatse mu mifuka tukiri n'abanyeshuri ariko bije barangaya sike ibihumbi bibiri na magana inani hari umuntu waduteye inkunga ikomeye ni tupaki urabona wabona jaza boyizi magana inani iba the most successful award ariko challenge ya mbere sarakisi yahuye nayo ni mindset z'abahanzi bwabo umuhanzi ntiyumva agashwe ko kubona minete umuhanzi kubera ko atatwaye awadi agahita atangira kubirwanya ngo ni bya bintu by'abantu ngo buriya ngo kanaka yaguze awadi kuko uko wibaza umuhanzi wabuze nayo gutega imodoka tagisi araza kwishyura amahirwe uhembwa ibihumbi nahembwa magana na mirongo itanu uwo munsi arisi udahembwaga nk'ayo umuhanzi ujya kuririmba muri top shifu ni urugero bakahemba ibihumbi mirongo itanu cyangwa ahandi araza kwishyura amahirwe come on iyo ni mindset mazwi ni ikintu cyiza muri amerika awadi ni ubuntu nta mafaranga batanga ariko kenya wesiti yataba ino minete n'induru ziravuga kubera ko azi agaciro ka egisipoje y'umushyirimbere aba bagabo kubagerayo batatu icyarimwe byansaba umwanya muremure ushoboka ariko muraza kwihangana kubera ko n'ubundi sikejo iracyari nini claude kuri ubu ngubu ugendeye ku byo mwabibye urabona byareze ku ruhe rwego ni iki wifuza ko cyashyirwamo ingufu ikibazo mwese musubize ubundi tugashyiraho akadomo rambo barasinze kubisubiza wenda nk'uko ubishaka ariko birangoye kuko nta kintu ndi kubona nakwita nka poroduwi y'ikintu abantu bakoze
uyu munsi gifite icyo kibyaye kigaragara. Nukuri harimo akavuyo kenshi. Mbabare kubyita gutu so gusuzugura akazi abantu bakora, ngenda kubaha cyane. Ariko harimo ibintu bivangavanze utamenye ukuntu bimeze, ibintu bidafite umurongo, ibintu n'umuntu uturutse hanze akavuga ngo ese mufite show business industry imeze gute, ntabwo wabona aho uhera ntiwamenya naho ushyira. Niyo mpamvu nakubwira ngo ntabwo nagusubiza ngo uyishaka, ahubwo dukwiye kwibaza ngo na mbere y'uko dutunga agatoki wena n'inzego iteka tuvuga ngo zidufashe, twebwe ubwacu turi gukora ibikwiye ko dukora kugira ngo twiheshe agaciro. Kwitangazamakuru cyangwa se ba bantu batari itangazamakuru gusa, ba bandi bose bafite aho bapushinga iyo content kugira ngo igere izo social media n'ibiki tuvuga, ariko bose bari gukora ibikwiye koko kugira ngo twese iryo tafari tuvuga umusanzu dushyira hamwe ugire iyo ugera. Birakwiye ko buri muntu wese yumva uruhare rwe, yumva uruhare rwe, amenye inguni ajyamo iyo ari yo. Hanyuma ikindi, hari sosiyete twese tubamo tuzi ko zigira positive na negative, ibintu byiza n'ibibi, ntabwo ibintu byajya umujyi umwe iteka ngo bizakunde. Ariko birakwiye ko abantu iteka bashyira imbere ibintu biri positive, abantu bateza imbere cyane ibintu biduhesha agaciro. Ntutesha agaciro Jay Polly ngo kubera yuko uhora umusenyi ari buzagira views nyinshi kuri YouTube, uzumva abantu benshi bavuga ngo uhora uvuga ibintu biri controversial. Ubwawe hari ikintu twirengagiza, iyo ubikoze wa muhanzi bawiteranije nawe, si ngombwa yuko munakundana by the way. Ikindi cya kabiri, hari credibility nk'umunyamakuru uri gushyira mu kibazo nawe na industry yose muri rusange, abantu bazabafata uko nguko. Wa muhanzi se niyanga kuza uzakuraho amakuru uzajya kuyashaka cyangwa uyahimbe, uba utakaje ibyo ngibyo. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo natwe ubwacu twumve neza ko turi Abanyarwanda dushaka guteza imbere imyidagaduro y'iwacu mu Rwanda. Kuki iteka twumva ko dushaka kumera nka Rihanna, dushaka kumera nka Justin Bieber? Bose nta bintu binegative bagira barabifite, ariko bo bapushinga positive agenda. Icyo nicyo cyatunaniye, tubishyizemo ingufu byazagiraho bitugeze. Ahubwo tukigarukaho nanone nshimangira, turi gukora ibikwiye ko dukora kugira ngo tugire aho tuva n'aho tugera, ubundi tuzabone ko blaming Unispoke n'izindi zishamikiyeho za RARK na za RDB zifite aho zidufata kugira ngo investment ziboneke. Naho ubundi twebwe dufite ikibazo gikomeye cyane muri entertainment, izindi nzego zirareka. Mike, ni ukubyumva? Ndabyumva nka code ku ruhande rumwe. Icyo cyakubwira ni nuko urwego rwa creative industry mu Rwanda hari aho rwavuye n'aho rwageze, ariko hatagize igikorwa ruzapfa burundu. Impamvu ndikubwira ni iyi, imigambi myiza irahari. Ejo twabonye Ati Rwanda w'ubuhanzi, hari Ayan the Future, hari n'iyindi migambi myiza igengeza. Ariko iyo migambi n'ubwiza ntabwo ishingiye ku kintu gihari runaka gifatika. Niyo mpamvu navuze mu kanya mvuga ngo ikibazo cya creative industry mu Rwanda gitewe n'abantu n'inzego zose, abahanzi ubwabo n'abamwe mu bwabo muri industry. Hari inzego za leta zifata ibyemezo zinashyiraho politike, hari n'itangazamakuru. Ubu rero icyo mbona cyakorwa ni kimwe, ni uko buri muntu wese uri muri creative industry yakumva uruhare rwe akwiye gukora kandi agakora igikwiye. Ubundi umwe mu bafata ibyemezo icyo nakora mbona gikwiriye ni ugutumira inama nakwita nk'inama y'umushyikirano, reka nyite inama nyunguranabitekerezo ku rwego rw'igihugu, tukareba niki gihari uyu munsi, niki kibura kugira ngo urwego rwa creative industry rubashe gutera imbere. Kandi reka kubwira, reka ntabwo ari ibintu byo gutera imbere ngo bizere imfusa gusa ngo leta ibintu igiye kwishyiramo cyangwa se abantu bagiye kwishyiramo ubushobozi bwose ngo imfusa. Uyu munsi Nigeria umwaka ushize aho gusoma raporo binjira hafi miliyari zirenga 80 z'amanayira zivuye gusa mu muziki, ntabwo twabaze sinema, ntabwo twabaze ibindi byose. Mu mwaka w'2015 ngira ngo hari uyu wari perezida Goodluck Jonathan, abantu bakoze inama yavuye muri Nigeria bamubwira ku buryo urwego rwa sinema ashobora kungukira Nigeria, atanga itegeko yuko leta igomba gushyiramo imbaraga zose igateza imbere Nollywood, kubera ko bari bamaze kwerekana n'icyo byamarira igihugu. Nollywood niyo iyoboye muri Afurika. Mu Rwanda rero natwe creative industry ishobora kubyarira igihugu
umusaruro ku rwego ruhambaye kuko dufite byinshi dushoboza dufite umutekano dufite igisuku dufite abaturage bakira abantu neza dufite ubuyobozi bwiza ibi byose iyo bihari rero creative industry mu Rwanda rw'abantu abantu basohokera bakayishimira bakamubona byose bivuye muri ya creative industry umuziki urimo sinema irimo fashion irimo rero icyo mbona cyakorwa sinzi uzabikora yenda niba nsaba umusanzu wanjye nzawutanga dukwiye kugira inama nyunguranabitekerezo ku rwego rw'igihugu tugakora dokima nasiyonali twemeranyijeho twese n'ubundi tukambara tukahina amashati tukajya mu bikorwa kugeza mu Ali Soudi iminsi yawe y'ubu ngubu hafi yose nako uretse nk'ubu waba watembera i Kigali uri kuba muri Amerika ariko uri umuntu close cyane nk'uri kuba mu Rwanda cyane cyane bitewe n'uko mbona social media zawe hafi buri munsi postinga ibya showbiz y'u Rwanda bivuze kwikurikirana urabona iri ku ruhe rwego birasaba iki kugira ngo ijye ku rundi wishimiye aho niho nyine ndi buse nk'utangana no kubitegereza ya Claude na Mike iyo uri inyuma y'ikibuga burya aho kuma ubona ibintu bitandukanye n'uko ubibona nanone ukirimo mo imbere nimba ari Roberto Carlos bigeze kubivuga ati burya iyo urimo urebera match inyuma bitandukanye n'urimo urayikina so twebwe ubu ngiye ndeba nk'umufana ndeba nk'umwacteur wigeze kuyatinga ufite ijisho nanone urireba nanone nk'umufana njyewe sinzi niba ari defo buriya ndi umupositiviste ukomeye cyane ubwo ibintu byinshi ndeba muri positive cyakisha ugumye gupushinga na negative ngerageza kuyankuraje kugira ngo bigume muri stance positive bigende imbere niko ngiye so kuri njyewe nkurikije igihe cyacu nkurikije n'ubu mba mbona harimo ikintu cyateye imbere muri rusange ndi positive ubwo mba ndi positive ngereranya nanone n'izindi showbiz zo mu bindi bihugu ukwemo ibihugu twavuze biri gigantesque uvuze showbiz ya Nigeria ukareba showbiz wenda ya Tanzania usanga ibindi bihugu byari bikomeye bisubiye ya Uganda irimo irasubira inyuma uza South Africa ni uko ari ibihugu bikize ariko showbiz y'aba Nigeria basa nk'aho bayiciye umutwe Congo Kinshasa wakoresha umuhanzi muri Congo ubu ni Faripop ugerageza reba imyaka amaze nta kera wowe utabanza imiziki yawe Congo yaraciye ibintu so bigaragaza za Tunisia bagiraga ba Khaled kera ba Chabel ni benshi benshi Shadela nawe bose nawe upfa kubona abahanzi utujuru sana Nigeria Ghana Senegal na Cote d'Ivoire nazo zikunda kuba muri monde francophone so ushaze kuvuga ku Rwanda ushobora gusaba muri Afrika ushobora gufasha showbiz ushobora kuza no muri top 10 ngende ndagenda ndiye muri cyo muri Zimbabwe bari talented hano na showbiz bagira uyu musore Jack Players Mwamuzi Jack Preza. Jack Preza awe mustari kubera gukorana na Diamond. Ariko akoreka video clips ze za mbere ya Diamond. Cyari guturage. Kandi niba mu stadi bayuzuye, niba abantu bagiye gupfunga bambaye igisirikare urabona ko bagifite confidence nk'iza Ami Jazz Band. Urabona ni ku bushobo bya Ami Jazz Band ya Zimbabwe. Kandi ari abahanzi basanzwe. Ubwo rero impano ya Jack Preza wareba n'uko igihugu akoreramo na showbiz n'iki ukabona uri Zambia. Zambia reba abahanzi uzi ba General Ozi. Ariko uyu munsi sinzi neza ko bafite karite tujya tubashishura indirimbo zabo impamvu dushishura indirimbo zabo zacu zikaba nziza kurenza izabo ni uko izabo bafite impano ya melodi na muzike ariko nta karite bafite niyo mpamvu bishoboka ntabwo bashishura mu Nigeria ngo bishoboke Davido ngo isubire indirimbo nyine barabashishura ariko nta oya izo ziza abazambiya dushishura uziko ziba zimeze nkazo neza sinzi niba uziho ibyo uzumva nizo zihinduka copy paste ariko zigahindura amamixage amamastering ukumva ziraruta zikavuga neza zikavuga neza kurenza zaba ari ibyo bikwereka nyine ko showbiz yacu ifite uburyo iri strong kurenza iya Zambia wewe wenda bakatusha kuba bafite sector nini na population nini kuturusha none akabaho nuko abari ibihugu ni kuvuga ikintu gishobora guhindika muri Zambia gihindika no muri Zimbabwe za Botswana gishobora kuhagera na South Africa gishobora kuhagera so ibyo nshaka kuvuga ni iki impamvu ndi positive ni uko ngerageza kwanaliza niza showbiz zo mu bindi bihugu za Burundi Uganda ngiye si nkinkanga pe nawe nakubeshya baturusha yuko ni abantu bafite ibikoresho n'ibiki banakunda ibintu bya ariko iyo ugiye kuri karate n'iki none ikindi namaze kuromarika ku banyarwanda cyane cyane mu muziki naze gusaba abanyarwanda turi melodike kurenza ibyo bihugu byose navuze kuri melodi indirimbo iryoheye gutwi wumva wakumva turi cyane ok turi cyane pro amerika turi rhythm and blues n'amasoul music n'ama blues
ubugano bana bose baririmba niko bameze hafi ya bose nusha uzabaze nabanzi bo hanze nibaza mu rwaga aba bana n'abahanga bafite melody za atari urumva ayo majwi ni ushanda kubeshya uzambwi umuhanzi uri Baron B uzo muri Uganda cyangwa muri Kenya cyangwa muri Tanzania cyangwa muri Nigeria barahari nawe yagerageje usanga afite ariko ushobora kubamenya kuko ntago ubibaryohera nkuko ibyano byawe nkuko medu ubone mara breaking through cyaba the bain. So no kuvuga dufite impano ikintu tubura ni promotion promotion ari ushingiye kuri population yacu ntoya tujye twibuka yuko turaga ubu gatoya dufite population ntoya nubwo miliyoni 12 kugeza iyo guhangana miliyoni 200 biragoye. So n'umwe ndimo turagerageza ukabona tugize impano Burundi indirimbo irahitinze Uganda ukabona indirimbo irahitinze Tanzania indirimbo irahitinze man muye mvuga ko turabanga kandi dufite n'umugisha ahubwo ikintu kibura ni bya sa challenges zose twagiye tuvuga byabi n'imintu mitagarukira ko ngendagarukira byo bakonde bavuze muri rusange ngewe mbona turi positive turazamuka kuko na quality irahari rwose yani nayo nayo ndebwe ndabivuga muri no minsi ndebye no ndirimbo ya The Ben icyashye usibye audio yakozwe n'umuntu wa Nigeria ariko video clip ya Rick Rick na Sedu n'abanyarwanda pe ikibazo gihari zidahari nuko nyinshi zimeze kuriya no kuvuga uzabone ne muri campus amenye weakness ye ajye gukorana na Rahim ndende bazamure bafatanye Rahim hari byo mwemereraho Campos ebyo mwemereraho so barapingana ubana na Rahim cyane byashoka buri Rahim byashoka kuko uko muzi n'umwana mwiza positive Campos sinzi ariko ubu ndatubitegezo byanjye byifa no kugirango uzabone nikana ngiye medicine ndamwemera n'umwanga ariko naba hari mutu weakness nakunda wenda mu ma video ariko muri general aba nziza ariko wenda afatanyije wenda na Faizo ko Faizo mbona everyo cyangwa se ndi kanga bashobora guhana ibitekerezo ugasanga bakoze ikintu bayiba barimo baragaruka ukabona bakoze ibintu noneho birenze nuko sinibaza ko Cedric akorera video clip wenyine cyangwa ari click ko bara yine yari ko nkuko bakoranye kandi ngo ufatanye nabo wenyine nayo no kuri Habibi ya nanone se durafatanya na kakana kiyawe kaganza tukita ku kiyawe niko nibyo nibaza kuri public kiyawe. So ibyo rero nibyo navuga na audio uzare Monster Records cyo cyabere mu ndamuri Monster Records misi cyawo ko nivuga karite kaye naje gusanga Zizu akoresha abo producer benshi urumva anuvuga afata umuntu Knox n'umuhanga aracurangira gute AJP nize ukunda iri andi mu superstar ya social media I'm just a man indiri muri dad byose ibintu byose ariko bambwiye ngo ushobora kuyakozwe nk'abantu batatu mu JP ni wowe masterize bwanyu na master ageza bagafatanya. So kandi naho sinzi ko master yacuranga indiri mu ngiryo he neza nka kuri Medi Beat atacuranga kuko Medi Beat afite ugutwi kwa pop y'uyu munsi. Master ni umuha producer wakera wenda ni namwiza ari updating ariko wenda hari ibyo atagira none ugasanga nimba Medi Beat amweretse ibi Master nawe afite ubuhanga bwo kumasteringa na mixage Medi Beat n'umwana ari mushyashya ibyo atazi n'ibiki by'iki ndirimbo yire. So ibyo ni byo bituma ubufatanye ni buri uyu munsi rero mu Rwanda dukeneye ubufatanye izo nigero nari ntanze nshavuye kuri message dukeneye ubufatanye kuko turabakene tugire tubyemere turakenye icya kabiri n'udufatanya ubukene bwacu uba strong nibyo nakunda Kagame akunda kutwigisha nubwo nidushyira hamwe nubwo umunyarwanda yumva mu Rwanda aho twari kubona ba type binjiye muri nyungu uyu haze ko ari umunyarwanda umva ko yakwiye gufatanya n'ingabo z'igihugu ibintu bikagenda neza ntabwo ari abagabo bari kuza. So no mu muziki ni kuriya rero nubwo nimba Irene adashobora kubaha mike nawe uzabukwishyira ntazakuba nawe uzabukwishyira ntazamuba ikizabukwishyira no kutwese ntacyo bizabitumariye twese uzajyuza nyine witwe Irene nota abanyamakuru bacya turabizi ngo mu rugo wabo no kwisindira naho uzabona Irene yubatse etage yuti sa bayo vuga ngo umunyamakuru arukomeye mugabo wishyize imbwa ko gomba kuguhemba miliyoni 3 sibyo naho twatangaza amaturu maze n'imyaka 20 bakwiye ko duhemba munsi ya miliyoni byibura ku kwezi izina ni iki abantu barayibice bagukurikiye. So no kuvuga izina ufite ntabwo wagakwiye kuri defa atamutere bicome mu gitondo akabyuka ayo nta kibazo dusoze rero mu gusoza ko ndabizi twavuga byinshi kubera ko n'umundi muri abanyabitekerezo yumva muhembe rwa mwana hejuru bakira mutunzwe n'ibitekerezo ntabwo nava ngo mutunzwe n'umunwa n'ibitekerezo dusoza Sunday night show ni izina ryavuye muri mwe nimba ntibeshye nibyo oya Sunday night show iri zina yatangijwe n'umuntu bita MM Kimu Kizito na Ashanti
na Shanti sinze oya nje naje nasanze aribo bayikoraga cyo ni Kim Kizito na MM ariko MM ajya kuritangiza cyane na Kim Kizito n'umuntu ahantu hose twari turi baratubazaga ko MM twarakoranye azi byo twashoboka atangira agenda tubaza agenda tubaza mu bitekerezo zina bifataga ariko rero yitweyo iri mu bantu bayihaye ingufu zishoboka kugira ngo bagizane ikiriho ive radio igiye televiziyo bacyo yagere ko ndaje ku isango mbere ya ba Mike ndarwa ga story na kasinda n'impamvu n'amateka yayo naje ninge waje bwa ko ninge waje utari mbere ya bya so nza ku isango mbere yawo aje isango nayo imenye mbere yo kufungura nza ko na MM ya migisango kweranye ndaro nawe kuzamo n'isitori ndende n'izo zose so noneho nza tsanga baramaze gukora Sunday night yari Kim Kizito Ashante na MM so nije mu isango urabizi ubwo nayo mvuye muri narakora gatsa bisirase yaba bari wenda bari bafite inspiration ya service relaxe urumva nari nk'ikandida wenda ariko navuga uhamye wakora ikiganiro ariko buriya nanjye ngira mail telefone nawe buriya kwivuga ibyiza ntabwo ari byiza cyane nkunda gukora ibintu mbona ko bizaba successful wenda abantu baranze nubwo mbona ikintu kitari kuri level yuko nifuza ko cyamera kugira ngo gikomere hari igihe biba byiza kubyihorera so njero bashatse ko njya mu kiganiro nkabona ntabwo cyajya kuri iyo bongo mbisha nkumva abantu nzi kandi nemera nibyo nari menyereye numvaga abantu bamfashe bikajya kuri urwo rwego iyo ni Mike Karangwa na Sandrine bakora igihe bari bakiri kuri Salusa nabo bari bari mu myaka ya nyuma barangiza n'ubundi bagomba guhafa so ubwo mvugana n'ubuyobozi avuga abantu mureke bari abantu n'ubundi baze baje rero nibwo twagize amahirwe na Claude yarangije nyuma yawo ebanazari ateye ubwo icabalala yego turasoje aza eh bwo gutane wakoze amateka aza gira gutya aza cabiranye adusiba ubwo adusiba turasoje turasoje ndagira ngo mwongere n'umuntu wa televiziyo sibyo mu bugera gifonike donc mwongere mwibutsa abantu ukoresha abagenzi so nubwo kameramana afunga amashusho nyine amashusho nari muyitaho ngo mwe mwimagine ko nta n'amashusho ahari turabigenza gute mwe mwirande ari giye ari giye Mike reka sabe reka sabe reka sabe kubanga bw'ibyuma bashirimo intro irimo ya beat uretse Mike ari mixer uvuga ari Mike ya yakunda mwe mwirande turavuga aya makuru Mieranje, mieranje, ari kuvugwa ibi kuna update mu amuna zizi ejo haba I am the future East African group. Kuzi kiganiro Sunday night kundi pasu zaba nivuze kigali kizere ko mwagize icyumweru cyiza mu kiganiro ndi kumwe na ari kumwe na Alice ndi muri kano kanya ndetse na Claude Kabengera icyumweru cyiza umunsi mwiza aho mwagiye kuva mu gitondo abagiye gusenga iminsi mikuru yageze hagati ntere yarabaye nabasuje kandi nizeye ko mwaryoherwe yinjiraga berekaga yibanda cyane kuri Claude Kabengera ndabona waje wambaye Erega ari umuntu gusaza ni mutuve ariko kurusaje gufatanjaga ngo yari kaita kenshi uvuga ngo uyu munsi dufite amakuru aya naye arisi dufite aya makuru sudagata yinjira mu makuru y'igitaramo kanaka yakoze ibingibi hanyuma makuru yo hanze bimeze bite Claude agahita atubwira amakuru yo hanze hanyuma DJ Innocent nyuma nawe yaje kuza akajya aduha amakuru ya sinema aho sinzi niba bitagombora gutya kuri televiziyo sinzi ko bizajya mu byo wenga buriya ibyo ambiance nayo ishyira ibyo uvuze nibyo mujye gukora n'ubundi kuri televiziyo bira utanze plot tuvuga yayo makuru by the way turasoje rero nifurize imiryango n'abantu banyu umwaka mwiza kuko ndi no kusoza ntawe twishyuzaga karita ko gusoza Oh you not sure. Not sure was really on the free. Really? Yes. No, no, no. Would you run to Tassimbiz? Oh
So ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere n'umusibone ejo dufite igitaramo kitwa New Year Party kizabera aho bita Platinum Club House yitwa Beard ikibagabaga bazi naho hitwa gakira kaima kuyo bitaga kaima yes ni igitaramo kiza ni aho gitandukanye n'ibitaramo abantu bamenyereye it's just a party no kwishima no kubyina no kunywa no kurya ibyo dufite ayo na piscine no shaka uzaze mu mwaka wa 2022 asitse yes ubwo byose rero nicyo bigamije no kwishimaza abariyo harimo n'ababize muri welcome back Jay Paul ntabwo nabuze abantu kwita ibintu byo bashaka ariko na Jay Paul n'umwe mu bazaba hari ariko ntabwo Paris ntabwo ariyo purpose ya Paris Paris yitwa Kigali New Year Party ni igitaramo kizajya gihora kibaho sekeretse Jay Paul niba azajya ahora agenda ntabwo mwiturije nawe wa mugabo ntabwo twapfa inshuti nziza gusa Jay Paul ni umwe mu bantu babaye umufana we cyane turagira kumwifuriza hari n'abantu babafashe ibintu negative impamvu mvuze kano kantu nuko mfite ama message abantu babigize negative ngo ni gute umuntu akubita umugore we bakamwakira nk'intware no ntaga aricyo the ball babanze bamenye ntaga aricyo igitaramo kigamije kitwa Kigali New Year Party ariko kwakira Jay Paul nk'inshuti yacu n'umuntu twakunze akeneye second chance kandi urabizi twatanze n'urugero tubana na barwara kabije twabanye na uriya umujene uriya wishya abasirikare b'ababirigi ejo ndi yaraje bari muto bari baramwigira so sinumva umuhanzi uri twawamwima second chance kujya muri societe yo kuba utwara inshuti ntabwo umwana w'ikirara aragenda akagaruka n'iki ntabwo nakora ikosa mu muryango mu rugo amakosa akoze ni menshi baba baranciye ntabwo nari kuba ndi hari bavuga ngo twese watureba mu mitima amakosa akoze atabonye twese ahubwo ari nka kamera itugendaho kamera y'Imana so nibyo rero urakoze no kukimbazaho nibyo nani kuko mu kwa Jay Paul kuko mu kwa Safi Madiba kwa Queen Cha Marina naba DJ Phil Peter Lenzo ari n'izindi surprise nyinshi antuka reka nshimire Demel yanekereje kanategura icyo gitaramo bad drama ari atukura mugamo yo mushimira buri ankunda umuntu uzana difference afite passion ikomeye
Mike turashoje nawe nuko bigenza ariko unatubwire pali yo kuba umwitangaza makuru gukora hiyo bwo. No ngi nkora muri kaminuza y'u Rwanda bishinzwe communication na public relations. Muri kaminuza y'u Rwanda Nabakunze ikiganiro n'abakunze twakoranye dukoresheje ibihe byiza.
hanyuma ndabandi bagirisha namwe sinabagirira n'umwe. Yes, man. Ako ka. Ndabwo ura tsaka ura. Onete mwe. No abantu basigurisha ni. Ubire. Na kanu gatara kanisana. Abantu bakurwanya bakuziza ubusa. Twebara buri dukine. Ahubwo bituma ushaka kwereka ko ntago mu buryo buri negative. Ushaka kubereka kuri innocent. Kubereka rero kuri innocent ni ukukora cyane. Ukora cyane ukagira. Kabenge. Turasoje rata. Abagabo baravuga cyane aba byumvise. Turasoje. Niyo mpamvu ndimo ndasenga. Uvuze ko utakiri mu itangazamakuru uri gukora muri nkora muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga. Ego. Nka pasiyo yawe kuba utari kubikora umva uzabigarukamo. Kuba ariho nkora n'umukozi wa leta ndarakubagana kuba n'umukozi wa leta ntibivuga yuko ntakurikirana show business n'ubu ugiye kureba muri telefone yanjye usanga rwose 99 n'ibice 90% ari indirimbo z'abahanzi bo mu Rwanda 99 n'ibice ndaza kuri okay hanyuma ikindi cya kabiri n'ubundi ibyo nkora bifite aho bihuriye na communication ntabwo ari itangazamakuru mu buryo buri direct ariko mfite aho mpurira nabyo gusa mpozaho umutima amaso ndabikunda Mike atangiza ikiganiro rero ubundi abantu bakanze bwa mbere kuba naba hano bwa mbere nari harya wa wundi yavuze ngo ni Savuat Nakwambera so yes nako subscription kuri account ye Mike Karangwa official cyangwa Mike Karangwa TV n'ubwa mbere ndayi supportinga amakuru n'iki byose ni byiza ndabikunda niko gukura navugaga kuba mu kiciro kimwe ujya mu kindi ni domaine rero hanyuma ikindi cya kabiri ndashimira nanjye ndashimira cyane abantu benshi abo ntabwo ndi ubwo amazina kuko ni benshi cyane nanjye bagize uruhare rukomeye cyane kugira ngo nibura b'umuntu ndi uyu munsi mfite izina ryanjye uko ryaba ringana kose yaba rito cyangwa rinini kugeza aho ndi uyu munsi nitunze ntawe nsaba ntawe ngira gute ndabashimira cyane byose pe mbikuye ku mutima ikindi ni inshuti abavandimwe birumvikana umuryango wanjye aho bumvukana nabo ababyeyi umubyeyi ndetse n'umwe mbifuriza umwaka mushya muhira 2019 inshuti nyanshuti zose aho ziri by'umwihariko muri iki gihe tuba dufite umutekano uhambaye aba bantu badufasha polisi y'igihugu igisirikare cy'u Rwanda Fande Batista rwose bihe byiza byose tubikesha perezida wa Paul Kagame n'icyitegererezo mu bintu byinshi cyane rero ntabwo ari ukwigana Sudi ibyo yavuze ariko hari impamvu turacyari bato turacyari bato ariko dufite amahirwe hari abo duturanye mu bihugu tuba tubona bakurese ariko dufite kuba dufite amahoro dufite umutekano muzi ibihe twavuyemo uyu munsi tukaba tuvuga ngo turaha ni ukuri dukwiye kumushimira ndetse no kumuha icyubahiro akwiye hanyuma rero Irene nawe turagushimiye cyane turagushimiye Isango Star radiyo twakozeho ndibuka top 10 yayitangiye hanyuma ndibuka King James aza kulonshingira album Muvandimwe akora konseri abona abantu ibihumbi n'ibihumbi agiza n'ubwa mbere byari bayeho mu gihugu sizirimba bikiba ayo ni amateka abo bose bagize uruhare rwo kugira ngo ibi bintu byose bibe successful na Isango kugira ngo ibi hari Sunday night byo ku televiziyo turabashimira cyane n'ubuyobozi bwadufashije Imana ibahe umugisha kandi umwaka mwiza ngaye nguko rero kugira abantu bagabo ku managinga muri iyi minota ntabwo niburangije mu cya kabiri cyaya guys reka mbashimire mwakoze cyane mukomeze mugire ibihe byiza kuri televiziyo ntabwo bahita bahaguruka ntacyo turi mu rugo wacu reka mfate break nze dukomeza n'amakuru atanu